Nitwa Simeo Uwiringiye, nkaba n'umukozi wa Air Rwanda, ariko kandi nkaba nyobora umushinga wo guteza imbere ubuhinzi bw'imboga n'imbuto. Uyu mushinga ni umushinga duterwamo inkunga n'umuryango w'ibihugu by'ubumwe bw'Uburayi, Union Européenne cyangwa European Union. Uyu mushinga tukaba tuwukora turi imiryango itatu, ni consortium. Birumvikana ni Air Rwanda ifatanije na Tia Fund ndetse na Farm Concern International. Uyu mushinga tuwukorera mu turere tune, ari two Gasabo yo mu mujyi wa Kigali, Bugesera, Rwamagana ndetse na Kayonza two mu ntara y'Iburasirazuba. Uyu mushinga ukaba ari umushinga w'imyaka 5 watangiye mu kwezi kwa kabiri ku mwaka wa 2020, kazasoza rero mu kwezi kwa kabiri n'ubundi ku mwaka wa 2025. Ukaba ugendereye gufasha abahinzi baciriritse binyurijwe mu bihingwa bigera ku 8, ari byo urusenda, imiteja, inanasi, ibitunguru, amashu atukura, amashu y'indabo, tungurusumu ndetse na gaperi, ariko hagamijwe ko abahinzi nyine bava ku rwego rwo hasi bari bariho bakagera ku rwego rushimishije, binyurijwe mu kubafasha kugira ubumenyi buhagije, ndetse tubahuza n'abandi bantu babizobereyemo bagize aho bamaze kugera, kandi bakagira ingendo shuri zifatika zibigisha mu by'ukuri, ariko kandi tukabegereza n'ibikoresho n'ikoranabuhanga rizatuma ibyo bihingwa nk'uko nabivuze ko ari 8 babigiramo ubunararibonye, bikora ku buryo bw'umwuga, kugira ngo bibazanire impinduka. Izo mpinduka rero twifuza zizagera ku muhinzi ku giti cye mu rugo rwe, hazamuka nyine birumvikana umusaruro kugira ngo bihaze mu biribwa, ariko kandi wa musaruro ukiyongera cyane mu rwego rwo kugira ngo ujye no ku isoko, cyane cyane ko aricyo twumva twifuza ko umuhinzi yageraho. Tukabahuza n'amasoko, umusaruro ukajya mu mahanga, umusaruro ukajya ku masoko manini yo mu karere dutuyemo ndetse no mu Rwanda aho biri ngombwa, bakongera mu amafaranga akabafasha kuzamura imibereho ndetse no kubona ibindi byose bifuza, ariko ari nako n'igihugu gitera imbere, kubera ko twifuza ko ubuhinzi buzazamura n'ibyoherezwa mu mahanga, cyane ko imbuto n'imboga byo mu Rwanda bikunzwe ku rwego mpuzamahanga. Rero nicyo uyu mushinga wimirije imbere kugira ngo bafashe abahinzi. Umushinga mu by'ukuri wumva uzakorana nabo mu gihe cy'imyaka uko ari 5, n'abahinzi bagera ku 30,000 bazakorera mu matsinda agera ku 500, ariko bakagira n'abantu, inzego z'abaturage ziri muri community zibafasha, kubera ko abakozi dufite badashobora kugera kuri buri muhinzi. Abo n'abakangurambaga b'ubuhinzi bagera kuri 300, ndetse n'abandi bari mu rwego rwo kubahuza n'amasoko hasi hariya, bafatanije n'undi mufatanyabikorwa Farm Concern International nk'uko twayivuze, mu rwego rwo guhuza abahinzi bacu n'amasoko. Abo ngabo nabo babagera ku 120 bateganijwe muri uyu mushinga, ariko ndanavuge ko bigeze kure. Ibaye imyaka 2 tumaze mu bihumbi 30 by'abahinzi, tumaze gutangira gukorana n'abahinzi bagera ku 20,155,
urumva ko umushinga ugeze kure, kandi muri bo kugeza 70% bakaba ari abagore, nibo bagaragara cyane muri iki gikorwa cy'ubuhinzi. Ariko muri gahunda yacu tukaba twifuza ko abagabo bagaragaramo cyane, kugira ngo nabo bashyiremo imbaraga, bashyiremo ubushobozi bwabo, cyane ko abagabo baba bafite n'ubushobozi, kugira ngo bwa buhinzi nyine bube ubuhinzi bw'umwuga kandi buteye imbere kandi buzana amafaranga menshi. Ikindi ni uko dukora ku buryo urubyiruko rugaragara cyane muri ubu buhinzi, ari nayo mpamvu uyu mushinga uzakorana na za TVET, biriya bigo by'imyuga byibanda ku buhinzi, kugira ngo urubyiruko narwo rwibonemo, turufashe gukunda ubuhinzi bw'imboga n'imbuto hakiri kare, kugira ngo bazabigire business bizababyarire ubukire mu bihe bizaza. Ndetse tunafatikanya n'abandi bakora ku bintu by'ibiciro ku masoko, kugira ngo umunsi ku munsi tumenye ibiciro bihari, hanyuma tubimenyeshe abahinzi mu guhinga kwabo, mu gucuruza kwabo, bafite amakuru ahagije mu mushinga ubaha, kugira ngo hatazagira ubura amakuru agahinga nabi, akagurisha nabi, bityo bwa bukire tubifuriza bibashe kugerwaho. Rero ibi ni bimwe mu byo navuga, ariko nabwo sinabura kuvuga ko uyu mushinga mu bufatanye dufitanye n'abafatanyabikorwa batandukanye, barimo nyine nk'uko twavuze Tia Fund na Farm Concern International kuri ya nkunga ya European Union, tugiramo n'abandi bantu badufasha, barimo NAEB mu mujyanama, kugira ngo ibintu bijyanye n'imboga n'imbuto ndetse no kubijyana mu mahanga bibashe gukorwa mu buryo bwiza bw'ubunyamwuga. Ari nayo mpamvu ubu ngubu umushinga wagiye ushyiraho n'ibikorwa remezo byiza bijyanye no gukonjesha umusaruro, kugira ngo mu gihe tugitegereje hategerejwe umuguzi ubijyana aho yateganije, bibikwe mu gihe gitoya, kuko ntabwo ari ububiko, ahubwo ni ahantu nyine bica umusaruro uca, kugira ngo ukonjeshwe mu gihe gitoya gishoboka. Ariko tukagira n'imirima ikoranye ikoranabuhanga yo kwigishirizaho, ibyo twita technology demonstration farms muri buri karere. Ibyo byose tukabikangurira abahinzi kugira ngo babyegere, hanyuma bigireho. Hari abantu baba bahari babigisha, babasobanurira, kandi tubihuza nyine n'ingendo shuri tubajyanamo, kubera ko abafatanyabikorwa, abajyana umusaruro mu mahanga, nabo barimo baratwegera kugira ngo turebe nizihe variyete nshyashya, ni ukuvuga ngo ubwoko bushyashya bw'ibihingwa muri biriya duhinga dushobora ndetse gufashamo abahinzi bakabihinga bikavamo amafaranga menshi kurushaho. Ubu ngubu nicyo kintu twatangiye. Nagira ngo mvuge ko ubuso duhingaho, abahinzi bacu bahingaho bafashwa n'uwo mushinga, buri kugenda bwiyongera, kubera kugenda bagira imyumvire ikwiriye no gukunda ubuhinzi nyine bw'imboga n'imbuto, kuko umushinga bibafashamo. Iyo urebye urusenda tumaze kugira ubuso bwo hejuru. Kubera iki? Kubera uburyo rwera, uburyo amafaranga aza, kandi akagera kuri abo bahinzi ku buryo babyishimiye. Urebye kugeza uyu munsi barimo barahinga urusenda ku buso burenga hegitari 200. Iyo urebye imiteja, ubu ngubu barimo barahinga ku buso burenga hegitari 250. Wareba inanasi, wareba itunguru, wareba cyane ibyo ngibyo, urabona ko ubuso buri kugenda buzamuka. Ariko ari nako duhamagara nyine n'abaguzi kugira ngo barusheho kwegera abahinzi bakorana n'uyu mushinga, babereke icyo bakeneye, nabo bahinge bafite motivation, bazi neza ko ibyo bahinga bizagurwa kandi bizabazanira inyungu bifuza. Icyo ni ikintu turi gukoraho cyane, kuko iyo urebye n'amafaranga atangiye kuza kugeza ubu, iyo urusenda rwose tubwiye abantu ko abahinzi bamaze kubonamo miliyoni zirenga 100 muri iki gihe tumaze gukorana nabo, bitangaza abantu. Ariko
ndetse ibyiza biri imbere niko navuga, kubera ko ubuso buri kongerwa kubera uburyo babonye amafaranga ari maza. Urusenda rurimo rurajya mu mahanga, dufite companies ziza kurugura, tunashishikariza nyine abaguzi ko barushaho kutwegera, tugakora amasezerano afatika atuma abahinzi bakorana n'uyu mushinga bagira ubushake bwinshi kandi bagira motivation, kubera ko amasezerano y'ubuhinzi burya atuma abahinzi bumva ibyo bakora bifite aho bishingiye. Rero numva ni byinshi dufite, gahunda ni nyinshi, dufatanije n'abafatanyabikorwa nababwiye, ariko turifuza ko abafatanyabikorwa bandi barushaho kuzamo kugira ngo twese dufatanyirize hamwe. Abahinzi bacu ni abahinzi batoya, bavemo abahinzi banini bafite ubuso bunini. Leta turayishima cyane kubera ko ikomeza kudufasha guha abahinzi aho bahinga, kandi izanakomeza muri gahunda dufite. Ubwo butaka twubakaho ibyumba bikonjesha niyo ibuduha, ndetse n'amakoperative dukorana nayo. Ndakangurira abantu benshi batandukanye kuza kugira ngo duhurire kuri iki gikorwa, tubone amasoko, duhinge cyane, tugurishe cyane, abahinzi bakire, kandi ubwo bukire buzagera kuri benshi, n'igihugu muri rusange kirushaho gutera imbere. Ndabashimiye, kandi tuzakomeza tuganire kuri ubu buhinzi, ari nako dushishikariza abahinzi bacu n'abandi naho tutaragera kurushaho gukunda ubuhinzi bw'imboga n'imbuto kandi bukoze ku buryo bw'umwuga. Murakoze cyane.